Nibuze kare. Ugeze hano ute? Haro kare. Ubu ngaho wageze muri toilette ku buryo uzagenda igihe ushakiye. Wagaruka igihe ushakiye. W'igihe umaze wabagaye. Nagiye sana kubwiye ngiye. Navuye anga nakubwiye ko ngiye kurabira sare mu bibazo. Ntabwo nakubujije se. Wagiye ku mbaraga zawe. Nyuma yo kumbuza se ntiwamfungiranye, nyuma yo kumfungura ntiwambwiye ngo genda. Naragiye nyine. Hagukeka niba utibuka imvugo wakoresheje kugira ngende. Genda nzi ko utazagaruka. Izo ngizo zaba ari nka zanzozi z'umutinduro tarya yabyuka agasanga n'ubundi inzara iracyamwishe. Ntazagaruka mu mitungo yanjye, mu nzu yanjye. Hakuze kusetsa. Wumvaga se naragiye. Narapfuye barankinguye byibura ngo uzajya n'ibipapuro byerekana ko napfuye ubu muzungura wa mbere. Ese ugarutse ukivuga ngo imitungo yawe. Vuga iti imitungo yacu kuko turifatanije. Yanjye nawe. Ariko reka nkubaze. Ubundi ibyo bintu mbizi ku bakobwa. Ibyo ngibyo birakore wawe bizi ku bakobwa aho bikuzi yose sinzi ko imitungo utifatanije. Umukobwa ni urongorwa. Akarongorwa n'umugabo ufite inzu. Harimo intebe, ibitanda n'amateleviziyo. Umukobwa akazana amari irimo amasahani. Yahagera agatangira kubaza umugabo ngo sheri uriya mupangayi wacu azatwishyura ryari. Mu by'ukuri uwo nguwo aba ari umupangayi wande nande. Urashaka guhindura amategeko y'u Rwanda? Ibyo bintu mu bintu uri kuvuga n'ibyo cyangwa ni inkuru ni kwa kuntu umuntu yumva inkuru mu baturanyi. Umwana w'umunyana namuzi. Ibyo mbizi hengeye ibyo ngibyo mbizi. Ubundi ubwo ni iki ko ya mwana mwemera? Ku buryo uhita waza. None se urumva atamwemera ataragezeyo? Jewe yabyaye umwana munyana. Urabizi neza yuko munyana arwaye sida? Ntabyo. Ntabwo mbizi ibyo ngibyo amakuru nanjye. Munyana arwaye sida. Uyo waramupimye se uzi yarayanduye ryari? Banzo mbwira papa afite umwana. Afite umwana w'umuhungu w'imyaka hafi 5. Ibintu nibyo mama arimo aravuga. Ibi bintu abantu bavuga ubwo wahita ugira gutyo. Banza mve Hirwa. Papa bafite umwana yabyaranye n'umukobwa urwaye sida. Papa ko ngende muzima. Papa ibintu mama ari kuvuga nibyo cyangwa ari ibyo kurwara sida ariko ngende muzima. Nyine mbwira. Ariko urabizi neza ko munyana arwaye sida. Urabizi? Ntabwo babivuga se. Oya papa mbwira. Ariko ubwo wayipimishije ugatumenya ngo ariko ntose ko arwaye sida bunye bindi bawiye. Ubuseruka kwipimisha ryari? Cyewe cyaje sinagiye kwa muganga sibabimbye. Oya buretse ibyo. Wenda waranayinte. Mama baburetse. Jewe gigutera. Nyikuye he? Cyewe nyikuye. Ariko Hirwa baburetse papa ufite umwana nicyo kintu ushaka kubanza kumenya. Isa afite umwana w'umuhungu. Oya reka nyisubirize. Wowe wasanga ari amagambo bumva mu baturanyi kuko abantu bahano mu cyaro nta muturanyi wabimbwiye ni munyana wabinyibwiye. Reka papa nawe se munyana bwo n'iki kuko akubwiza ukuri. Nyine reka papa nsubize papa ufite umwana nyine yego cyangwa wowe ufite umwana. Ni ibintu by'ibihuha byatangijwe n'uriya mugore muri mukobwa munyana. Kubera n'inshingano za gashamura abagenda kwipakupa ibintu noneho kubera kubana n'ingi mfite izina ugasanga gashamura ari kugenda bitiza umurindi utamenya n'ibintu upfa n'abantu ariko ufite irihezo na so uzwi nande. Mama si wumva se ntabwo papa ibiyene yabikora ntabwo bishoboka ko yafite umwana. Uzi none ikindi ugomba kumenya. Uzi ikindi ugomba kumenya. Isoni yaje uyu munsi. Ukimara kuva ahangaha yahise ajya kureba munyana uranyicureye aya maso yawe yikize nsanga bagiye gusomana. Uri muravuga ubwo nuri muramuteye ni mufite ibyo Rudovina nasanze ugiye gusomana na munyana cyane ntabwo nasanze mugiye gusomana. Nasanze munyana ushaka kunsoma. Akurusha ubwenge se cyangwa akurusha imyaka? Nasanze nabyemeye turi gusoma. Ase papa ngwize kukarakana muri munyana. Uriya mwana ungana kuriya. Akose kubona n'impanyuze. Mfite izindi gahunda zinjyanye ahandi ku ruhande akansuhuza ambaza ko byagenze ngahagarara nkamuvugisha. Nagusanze hehe? Nagusanze mu manda cyane nagusanze kwa munyana mu gikari. Nawe urabizi ariko ko imitungo ari yawe. Ibyo ntabyo nzi. Nzi ko imitungo tuyifatanije. Kandi amategeko arabyemeza. Okay boss wanjye. Ubwo tujya gusezerana ivangamutungo wari ubizi neza ko imitungo tugomba kwifatanya. Waranshakaga urumva ushaka kuzagira igikoresho cyawe.
umbeshya ko dufatanyije imitungo ugomba kumenya ko itegeko ryabyemeje Okay. ubu niyo tutandukana tuzagabana ubimenye icyo rubizi uzongera no kunywesha imitungo tuzaserera Gaki winsakuriza. nanjye ntusakuriza Ahubwo ndi kukubaza. Niba wemera ko tuyifatanyije, urumva ikosa nakoze ryo kugaruka mu mitungo mfatanyije na Gakire. Ari iri. tuvuga gutyo nyine ntuzongere kunyereza ngo imitungo yanjye ubu unamenye ubwenge urumva uwo imitungo ni yanjye nawe 100%, 50/50. Ubwenge ufite ubu kujyana muri wese. Ayi wawe Bwonyine. sawa rero Okay. Bahena n'amatibori bari. iki Takubajije abakozi nasize muri iyi nzu, abakozi mpemba bari. ubuse barabakoze urabaye imico yabo Cyabo se birinya. ko wagiye bakana N'abajura. N'abasazi ku buryo batamenya kumenya ngo mabuja nawe hari baraguma ku rugo. Imico yabo uvugamo ibi niyi. ntihoragiye barananira bigira karakajye batangira gushaka kujya bankwe Barakunaniye se barakubwiye ngo baheke. Cyangwa wowe warababwiye ngo baguheke bananirwa kuguheka kubera iyo nda. wabaga nimwe mutongana nabo wigeze ugira amaho None niba natonganaga nabo wigeze ubona bagenda. nanjye ntabwo Tongana n'umuntu ntibisobanura nanjye ko ntabwo nigeze agomba mbiruka kugenda. nabonye bashiduka bari biyunguza gutyo baragenda ntabwo nabindi bagendeye Ingo Gaki. yego nyine Kuri inshuro nshaka kumbwiza ukuri. Bahena n'amatibori bari. nkubwiye ko batorongeye urukumva narabyutse nsanga bafashe ibintu bagiye Urumva si cyo cyari igisobanuro ugomba kumpa. nyine kubera ko kanya nimbura n'ikindi kintu nkakubaza ngo kirihe urambwira ngo nacyo naraje nsanga kubera nyine ko bari bamaze igihe bananiza duhora dushwana babonye nyine ko tuzaguma tuhanganye bahitamo kwigendera cyangwa waraberekwa. njye nabirukanye barijyanye Ubundi babivuga neza mu kinyarwanda ngo ukubita imbwa bashaka shebuja. imbwa ninde se shebuja ninde Urabimenya mu kanya. ariko none uje ushaka kunyica Ubuse we nakwicisha iki? ngarukanye amahane kari Ndakubajije bwa nyuma ni inshuro ya 3. Bahena n'amatibori barihe. Niba badahari ninde wabakuye muri uru rugo? ngiye nkubwiye ko bayana amatibori bagize gutya barananira bazana ibintu by'imico mibi Banza ukosora iryo jambo ryo kumbwira ngo barakunaniye. Gaki wituma mvuga menshi. Barakunaniye barakubwiye ngo baheke cyangwa wowe warababwiye ngo baguheke ni iki cyatumye mvuga ngo barakunaniye? Bari abana mbanye nabigiye kingana gute? Okay, dukuremo bahenda kuko ni nawe wamuzanye. Matibori mbanye nawe igihe kingana gute? Nge katananiye. nese imico yawe Ariko ubundi Gakire kamanze. nuko bagutinyaga Oya, itonde gato mbanze ngubaza. Hari umuntu mujya mubana ukumva utuje mubanye mu mahoro. Uribuka umwari mutoragura ku muhanda ukuntu byagenze. Uribuka induru wandazagaho ngo nasohoke ngo nave mu nzu yawe ngo ntarye ngo ntagire gute ntasure ntahumeke. ariko wowe uribagiye ukuntu uteye mushiki wanjye se ibyo wamukorera urabyibagiwe Tagare bya mushiki wawe Umugore utanyibutse ukuntu navuga ko muzajya kundogesha. ariko babivuze uwaye Utagira ngo narabyibagiwe. ni amagambo abwiye n'aba bakozi ntabwo wabihagazeho ubu se we muhoraga ikira bataravuga ngo yavuze amagambo Gaki kugira ngo bane mu mahoro rero. Yarandure ukuntu bahena n'amatibori wongera. ntabwo nzi iyo bagiye rwose ntabwo mperuka n'amakuru yabo kandi amaze iki baragiye babona ko bagiye iminsi ishize sinzi ahantu bari baherere rwose ntabwo namenya ahantu bari kandi bo bijyanye na nicyo ntabwo nize mbakoraho narabyutse numva barabara oya abaturanyi nibo bambwiye ko babonye bagenda n'ibikapu ntabwo nigeze noneho baranakwibye nta kintu banyibye bahena muze hano burya inyuma hari akayira kamaro kajya kunduza ko wari wabuze se izindi inzira uca gusigaye yaritwaye iki burya abagore noneho ibaze umugabo waje arwaye arembye akicara akarya akahita asohoka akajya kureba munyana baparika ibyo ngibyo nta n'isaha umaze ahangaha ariko nizere ko nta by'umwana ibyo ni amagambo yenda si ibyo ni amagambo nyuma yaho nibwo aragiye kureba munyana arambwira ngo mada ugomba gutuza tugasangira umugabo naramubyariye nawe ariko munyana yanyibwiriye ngo ntuze dusangire umugabo yarakubyariye nanjye ndakubyarira munyana se ni umuganga ku buryo yemeza ko uriya mwana ari uwanjye wese abibwirwa n'iki kuki se atabari n'uwagashamura Ludovi ntabwo nenda guterana amagambo nawe ase papa reka ngiye nkubwize ukuri abo bana b'abakobwa wirukamo umuntu bagukundira iki ko ubu se ujya ngo n'aka kazi twiberamo bazazi bakagurisha ariko nibo baba aka kazi se yashyizeho n'itafari nibura none se si byo uriya mukobwa akurikiye hari ikindi kintu akurikiye urashaka kudushyira mu bibazo ariko nizere ko ibyo ngibyo kuvuga ngo umwana atari byo batsi ibintu tukazabiganiraho
ndafite umunaniro meze neza udafite umunaniro se wahinze kuva murabona ameze neza kurya ibi bintu koko ariko hirwa wari wabona isafati isuka ajya mu murima murabona wari wamubona iyi ni ingingo yo kuganira kuko wari wabona iso agira n'igitekerezo cyo kuvuga ngo nibura ajye gushakishiriza umugore wanjye ntabwo umbona mu murima kuva mu gitondo kugera n'ijoro ubu wagiye gushakira ngo nta n'umwangirira n'impuhwe koko ibyo biganiro kuko nibyo kwakiza umuntu w'umurwayi umaze igihe kingana gutya mu bitaro ariko papa nawe ntukajya ugenda udusebye kubona ukururana n'uriya mukobwa munyana mwana uriya mukobwa none se umugore n'iki kugira ngo munsengere mumenye umugambi uriya mukobwa afite wo guharabika urugo rwacu murimo muriteza shitani ni uwa mbere se ni uwa mbere ndewundi ese ubu tuvuga n'iby'imyaka yose tumaranye aha ngaha byose mbibwire hirwa winyicira ayo maso yawe winyicira ayo maso yawe Papa nizere ko ibi bintu ari kuvuga ibi bintu ari kuvuga nizere ko numva nyisere baza ko ntekereje cyane unzanyura hariya bavuge ngo dore wa mwana ufite papa wirirwa yirukanga mu bukobwa muba mu ngutiya z'abagore ahantu hose ava mu kabari yamara kunywa icupa akahita ashaka papa ibi bintu nta mugisha ubamo biriya bintu bibamo imyaka wasanga ari nabyo biba biri kugukurikira ese Rodovire ka nkubaze nzagusiga usigare muri abo bagore bawe dushatse kuruka urukasiki urukiki Alo nari mbonye mumpamagaye mumbuze mwaramutse yego agira ngo mbabwire yuko umwana wanjye yarwaye umwana wanjye yarwaye yarembye yewe ni ukuri nimwihangane pe arwariye heza arwariye hano ku Muhima yebaba we maze n'iminsi ibiri ubwo rero kubera kumurwaza nabanje kumurwariza mu rugo kubera kumurwaza rero nabuze n'amafaranga yo kwishyura none se nayo bayinsohoyemo yo ndi kumva disi ibibazo byaguhuriyeho none se burya wagendaga mu nzira ufite n'umwana uri kwa muganga urwaye urembye uriya twari turi kumwe n'uburwayi ndumva utorohewe rero byanyobeye ni gushaka ahantu nakura amafaranga byanyobeye ya mbere yandutugura pe none se ushobora kwemera yuko ngufasha nuko mwaba mugize neza nari mfite igitekerezo nta kuntu wafata ibikoresho byawe ukaza ukaba uri hano noneho nkagushakira amafaranga makeya ukavuza uwo mwana byaba ngombwa ukamuzana hano nkaba ndi kubafasha byibura nanjye namara gukira nkaba nabashakira indi nzu mubamo haza kubaho ngaho ni ukuri waza kuhaba kandi nta kibazo ariko kuba mu ngo z'abandi umuntu ufite umugore byaba ari ukubagora noneho nanjye rero birabimbora kuba mu ngo z'abandi noneho harimo n'abandi bantu bagana bigoranye umva rero nkubwire rwose ntugire ikibazo pe urugo rwacu rurimo amahoro kandi tubanye neza cyane ikindi kandi ndakumenyesha ko nta kibazo na kimwe uzagirira hano pe ibyo ndi gushaka gukora ni ukugufasha kugira ngo ndebe yuko byibura wabaho utuje erega buriya no kuba ufite umwana urwaye ubwabyo byagutera uburwayi nawe ushobora kuba wabyemeye ko wenda umudamu wawe atabikunze cyangwa bimushimishe erega buriya uramutse uje ukaba hano ni ukuri kw'Imana nta yindi mpamvu pe ndashaka kugufasha pe kandi nta yindi mpamvu kandi umenye yuko uko ushobora gutekereza umwana uri kwa muganga ugatekereza ibyo bibazo byose biba byaguhuriyeho bishobora kugutera nawe ikibazo cy'uburwayi ukarwara depresiyo
Hey, si. Hey bro. Ay. Tumeze ute? Ndaho. Ndabona nta bwenge ufite. Nabonye aho bwashiriye bwose. Bro, akira. Koraha. Kumbona wasaze byagenze bite? Uriya mwana ni mwiza. Siko kitari wambwiye ko ari mwiza kuriya. Nese we ntabwo ufite amaso ntabwo ureba. None wajya kubivuga nkumva ari ibintu bisanzwe namurebye ni keza ko afite inzobe nziza okomana. None yambaye utuntu tugufiye. Cyokoze. Saza wageze ubwenge. Shabuze ubwenge pe. Serious? Shaho sigira ngo biranoroshye mwana. Nyine ni mwiza tu. Cyo. Ariko Nasi gikomeye ni ikihe ko ari mwiza. kumufatisha biragoye mwana arakompresa. Ariko uziko ni bya bindi bya by'ubucucu. Akomprese gute se? Akomprese gute? Ugutereta nabyo ndibyo uraza ukavuga ati nagukunze naga amagambo akora ku twebwe abakobwa ntaga amagambo akora. Just action umujyana utu cyakoze ndabona wabitangiye. Cyane mwiza pe ni ko umwana w'izobe mwiza kuri utari tukuje. Nyine ikibazo ni kimwe mwana. Ntabwo tuba turi kuvuga ururimi rumwe kabisa. Nyine ngerageza kumubwira ko mukunda somehow nkabimwibutsa dukeya nyine turinganiye. Ariko we tekereza ko n'ubu ngubu wibeshye ukazana iyo sije y'ibintu bijyanye n'inkondo. Ushaka kubona yise zinga n'ibikapu byose ukabona arasohotse arigendera. Sibyo bishoboka gute? Ushyiramo imbaraga nyine wowe. Imbaraga ariko kugira ngo nkore iki? Bagira ngo nterure iyi nzu nikorere. Uriya mwana yashawe mbabarira, uriya mwana mbabarira turamushaka mu muryango pe. Nyine ikibazo afite agatipe nyine bakundana byatanje ngo bakundanye kuva zamani ngo kariye pyo mu byaro katanarenze tu. Ariko ngaragakunda bimwe byasaze. Umwe wa mama arabagaye. Wa undi umwe wamfashije byagiye umwe waje nyine hano wafashe na Latifa akamujyana kwa muganga. Shanga umwana ararwaye burya ngo ari mu bitaro. Noneho ikintu kinatangaje ngo bamwirukanye mu nzu pe. Gushika mubwiza ukuri. Uriya mama ni umunyabibazo pe. Uburyo namubonye akenewe gufashwa. Ikibazo nyine ngiwe ndamubwiye ngo byibura aza bibereye hano natwe tumufashe unamube hafi byo wenda uwo mwana uri no kwa muganga abashe gukira ataye. Ariko ntago ari kubyumva pe. Kandi nashaka akaza tukamufasha. Nese bivuze iki? Nyine numva ko atari kubyumva ariko njye nari ngwamagaye kugira ngo mubaze niba hari ikintu byabikubangamiyeho niba yaza cyangwa se niba wenda twamureka ntazi. Kusimana yakoze sheri. Ikintu wakumva yuko ari ngombwa gukorwa cyangeraho nka cyanga cyaba ari igiki? Ariko nanjye binyobere. Nanjye binyobere pe. Nese kuki yumva atazi? Nyine barimo aravuga ngo ntabwo yaza mu rugo ngo rurimo umugore n'umugabo ngo yumva yaba rwose abangana. Byo birumvikana ni nko kumbwira ngo wenda njye kuba mu rugo rurimo sheri buriya nari mbangamiwe kwa Gakire. Umugore anyumva umugabo atanyumva. Ariko ukwiye kumusobanurira sheri. Ukwiye kumusobanurira ukamubwira ati n'umugore wanjye nta kibazo. Ariko rero ntabwo njye nakabaye mbikora. Ese waretse nko guha nimero ze byibura ukamuvugisha akaba ari we umufasha kuri bwo yaza kubyumva. Kuko ngiye buriya ashobora kugira ngo wenda hari n'izindi nyungu mba mbifitemo. Nanone. Ariko nanone akwiye kumva yuko burya iyo nyir'urugo yavuze aba yavuze. Nta kibazo. Ntacyo ndaza kumuvugisha. Ufata zino nimero zo kumuvugisha. Nibinaba ngombwa rwose uhita umuvugisha none ahangahitaza. Telefone yanjye iri muri salo. Sizi ziri hejuru, zerwa na 5. Izo ziri hejuru nta kibazo ugenda umuvugisha. Ariko rero uyu munsi ugerageza ubyukure bune uko wakwicara ku kazuba. Ese ubwo ntabwo uri kubibona koko. Ndi kubyuka nkagenda hashira akanya nkongera akagaruka kuryama. Erega ntabwo nanjye nakomeza guhagarara ngo mbishoboye.
uzi ko mpagarara nkumva imisonga irakubitira mu kuguru nkumva ikubitira mu nda ubwo ibyo bintu ntabivamo koko. ariko urabizi yuko umuntu iyo aryamishije indwara aribwo irushaho kuba nyinshi nyine. Nta kibazo wegera ufashe uwo muntu, nta kibazo turaza kuvugana. rero iyo nibeshye nkabihingutsa gato nyine ntabwo abikora. si ubwo gutaga ngo mu cyaro ukagutwara umwana koko birababaje. Umwana mwiza kuriya akaba ateretswe n'umwana n'umuhungu wo mu cyaro. Wapi uzi igihari se abantu bagifite urukundo barahari kuko ubonye uburyo yamunambyeho cyakoze ikintu umaze kubona abantu bagifite urukundo barahari kuko nk'iyo turi kubivugaho wumva ari kuvuga nyine ku kajama kiwe niba ari hirwa niba ari iki nyine aramuvuga wamureba mu maso nyine ukamubona mu rukundo. Ntabwo natekerezaga ko rero umwana mwiza nka kuriya uri presentable wageze nyine mu mujyi ahantu abantu twese tumureba yaba agifite byasezerano nyine turya wa muntu bakunanye before na n'ubu ngubu akaba kimunambyeho ari no mu cyaro noneho batanahura batanaganira. Cyakoze ndumiwe so rero ndumiwe none se ubwo ngubwo ariko ikintu nizera ni uko ahari ubushake n'ubushobozi urukundo rwaboneka mwana. So what am I supposed to keep do? Keep trying. Okay. Ubwo wenda uzagenda nyine umpaho tips duke na dukeya. Ya cyane. Mr. Gakire. Ubuse nkaho bakuye iki? Ahubwo ko bavuze ko bijyanye nkuye nabo gute? Sibaye mwarijyanye. wenda kwijyanaho ntiyabeshye kuko ntiyadutije amaguru ariko da impamvu twavuye hano ni iyihe? Mwahavuye uyu munsi se? Ngo ko bagiye ryari? Nyine ni uyu munsi ariko nyine babaze ko nabonye birakaza se bakagenda na. Agitagaza tuhavuye mu kanya nta n'amasanga harashira. Tikoza nk'amasaha 5 arashize. Izi nkweto yankubise. Aguhora iki nyine? Ubwongo yawe ucika. Asundi mwe bagasuzugura kandi. Mwe ko umusuzugura. Twege kunya twirukanye byatugoye. Kuyo twavuga ati ni Gakire. Ninde muntu bakuroze. Basi kunya nabuze ngo bamuroze umugabo. Oya ngo yabo nyine uyasavuga ngo se yanywira urumogi. Twe turavuga tubona wenda yacu. Tutatugenda duhamagara n'umukozi ndahamagaye umuntu da ko arambwira ngo watashye ejo. Twibaza nose yaraye ariko mana urabima mana urakoze kuba tubonye Karine wacu. None se nshaka kumenya ubundi aba bana niba badashaka kumbwira icyo wabirukaniye wowe wabirukaniye iki? Agasuzugura nta kindi. Nase umuntu wese gusuzugura mwirukana. Baranjogoroje kumva wagenda nta bakimesera imyenda urumva uyu nguyu ntagikora amasuku guteka unukurya saa 8 ese imyenda ndabeshye ariko manganye nana itore tuvuge nitwababajije uri bwijambo tubiye ujya kugenda ngo muzite ku rugo. Kesi gift na nshobora kuyifata. Mbere nsubirize maka. Njena Kesi ariko uzi iyo umuhungu akuriye necklace ikintu yabisobanuye. So Kesi mfite umukunzi. Erega kuba maka yo kugura gift ntabwo bivuze ko ashatse ngo ube girlfriend we cyangwa ashaka ibindi bintu birenze. No nanjye yayimpa n'undi yayimuhereza. N'umwana mwiza niko yitereye humura bigira impungenge. Ntago maka yagutereta pe humura. Nta gahunda afite yo kugutereta Justin nanjye gift arazimpa n'inshuti ze n'abantu bose bari hafi ye. Ya humura rero wigira ikibazo.
bika gift tuze shyira umutima hamwe humura rwose wumva utuje kese ntabwo nshobora iyi gift irahenze first of all iyi gift irahenze icya kabiri ntabwo ntekereza ko ibintu umwaka ari gushaka ntabwo nabimusezeranye ako Mona Lisa kugira umwana mwiza ngo kabye ko umuntu agwaye gift ubika gift necklace n'akantu keza uzayambara use neza kandi ntabwo kuvuga gift like nuko n'umutima mwiza uri ashaka kwereka ko turi kumwe nkuko tubana hano muri iyi nzu ashaka kwereka urukundo ashaka kwereka ko atwitayeho nanjye gift arazima humura pe nta kindi kintu agiye kurenzaho hejuru yo gift gusa nizere ko nta kindi kintu kibyihishe inyuma oya nacyo humura ahubwo gift bika byihorere mbabarira imvuna mu mutwe bika gift cyangwa mfite ikibazo mfite ikibazo umugore n'umukobwa tubana muri iyi nzu basi reka tuganire ndebe ko hari icyo wamfasha nteze yombi uzi ko boyfriend wanjye agiye kujya kwiga hanze akamara imyaka 5 yaje kunsezera ariko ndi kwibaza mureke agende mwangire mana nabuze amahitamo mfite imitima nk'igihumbi barumbwire pe gira inama nkuriki imyaka 5 kese imyaka 5 ko ari myinshi uzandebere nose ubu mwarwitayo ko wumva mwarasuzuguye kuki none mu mende w'umusazi abo tukubeshye da watwirukanye nta cyadukoze tutagututse tutakubwiye nabi none yatwirukanye ahishije inyama namaze guteka inyama n'umuceri none nkajya n'ifiriti kubera ngo yambwiye ngo ninjoro twayavuze ejo mu gitondo ngo uzabyuke nguteke ifiriti n'inyama n'umuceri ngira ngo dufite abashyitsi nyibihisha uwo mwanya uyu nguyu naravuga ati ejo uzakorera ku gipangu nakarakaza uraramo ahantu hose uhakubure nyine none tumaze nyimara guteka nyibishyira ku meza yo kumva navuze ngo ndavuze nyine ko kundi umuntu wicaye muri salo ukumva umuntu avuga matibari bahena turaza twese karame boss ndavuze ngo mfate ibyo musoke mugende turatitira bigenze bite ko tutari yese twebwe mugende data bujabaye iki ndabihamye mwabicucu muri bigoryi muri bicucu ntabwo nye mugira muransuzugura uri kwivuga nabi akajambo yongeyeho ngo na Karine ntacyo kivuze hano nuramukungu Karine ngo kandi se ngo yanwara iki ucyaje icucu nagututse ngo ntukimukanga ngo ntabwo ngurase ngo yankanga nta kintu wamutwaye hano kandi avuze ngiyi nzu ndagira ngo bamenyeshe ko ngiyi nzu ngo ari iyanjye ngo ngiye ngo ndi boss cyane da twakubeshye se ariko ubundi muzi kujya muri kwivuga ngo none Karine ngo ngiye kuba divorce ngiye kuba divorce kugira ngo nzu ngayigumana murabizi ko bari bunyirukane ninde bivuze mufite ukizira ko bari bunyirukane nuko ninde bivuze mwemera se ko ndi boss wanyu ni uramaze ubundi ruguterana amagambo nawe bana kuyema urabaza none se uko cyo bazanye no ko cyo ubundi babazi hari ikibazo ufitanye namwe yenda nashaka kumenya babaze niba ari cyo nyine babaze niba ari cyo ufitanye okay bararenzwe nyine bari barenzwe twavuye hano siba musubire musubire mu kazi kanyu nk'ibisanzwe nta muntu wabirukanye nta n'icyaba none wumva umubyeyi pe ubundi se mwari ariko wowe wabaye inyamaswa n'ibindi basigaye ukora ndabizi bizo turabizi byose usibye se kubagora mugahaga mukavutara mukirwa musuzugura ikindi nakoze ni muzabive ko nabahase umuceri hari ikindi mwavuga se muzi abakozi bararengwa buriya no kubera umurengwa cyane bararengwa kuko nta kuntu bose wabo yarengwa ngo bumurengwa ntubagire ko bavuga ko bapimiraga umuceri wawubaze kandi bakaba basigaye biyarura umufuka wase ntibawumaze genda urebe ibiro bisigaye rero sinzi ngiye kukugira inama ngiye nakugira inama yo kwikunda shake si kuba kure y'umuntu ukunda birababaza ndabikubwira ko byambayeho how nyine mfite umuhungu dukundana nyine ego ko burya se
burya ufite umukunzi koko canda tungu ntabwo nari mbizi shanda mufite okay tumaze igihe kirekire dukundana kirekire pe ko twatangiye gukundana afite imyaka 9 ego kari na kera rero twarazanye hano mu mujyi gushaka ubuzima biriya bintu byose nyine byambayeho wagiye wumva twabicanyemo gusa nyine kuko we mu rugo hari ibibazo byabaye ngombwa ko abasubiye mu cyaro njye ariko ngumina urumva nta n'igihe gishize dutandukanye cyane byumva kabisa aho ndamukumbura nkumva wow okay cyane story yawe y'urukundo irashimishije mukuntu wenda nubwo uri kure ye ariko it's okay buri gihe kizagira mwongere mubonane gusa nyine icyo nakubwira just feel at home ntukantinye ntukagira ikibazo ntugatinye musaza wanjye buriya nubwo ubona like aguha gift n'utundi tuntu nyine nikateye that's his life nyine wowe sinzi ukuntu nabikubwira wumve ko nta kibazo n'abantu bose bari hafi ye barabizi ni umwana mwiza nta muntu adaha gift nta muntu atitaho nta muntu adakunda abantu bose arabakunda n'ubu ngubu ntugiye uzajya ubona abashyitsi buri munsi baza kudusura like abenshi akabaha amagift ukabona yashyashyanya akabakira urwo ni rwo rukundo rwe nikateye nawe azakwereka urukundo rwinshi ariko ntuzagire ngo ni is about girlfriend and boyfriend humura ke sinacyo naguhisha nyine mu minsi mike maze hano mwambereye umuryango ako nyine ntabwo nanone nareka kubikemanga kuko Maka nyine rimwe na rimwe njya mbona nkunda rero Maka ndamuzi nkuko nabikubwiye njye mfite umukunzi rero urumva ntabwo nshaka kubabaza Maka ndabibona ko Maka nkunda kandi mfite undi muntu nahaye isezerano rero utuntu twa hato na hato shake zisinze nyine bintera ubwoba agatsinda ukunda ibiryo ufite ikibazo cy'umuceri Nese ari jya bibaga bakabirya bakabaga nawo urukumva mu bintu uri buterura ukajyana ku rukiko kwa ka divorce uri bujyanemo n'akara gafuka kenda gushiramo umuceri reka divorce niba ngombwa tuzayisaba kandi izaboneka ese undi gaki wagiye kuyiregera regera ndikumva aho bigeze nshaka kujya kuyiregera niba ngombwa ko hari ibintu byinshi hari igihe nayiregera rero akaba wiregera no unabimenye no nabwo oya ngiye ntawe nzaregera kuko wavuze yuko ushaka kunyirukana kandi ukuntu mbizi neza nta muntu ushobora gusohora umuntu mu nzu ye ngo amwiruke mbere nkubwire Karine mugore nkunda sibyo oya ntushaka ntunkunda n'ubundi sinkukunda kuko nuri tubanye nk'inyamaswa n'injangwe n'imbeba sibyo ubu reka tubane nk'injangwe n'imbeba ariko umenye ngo hano ni iwanjye hakaba iwawe injangwe n'inderera imbeba ninde kugira menye igikwiriye gufatwa mu mutego neza injangwe n'injyewe ni wembewe sawa reka mu kanya nakoreka mbe ncecetse gatoya hari igihe imbeba zizaba nyinshi ukabura iyo uri zikarya ipusi imbeba uko yabingana kose iba ari ipusi urakumva gake utazareba unyikarakasi imbere ukagira ngo sinakubita umugeri muri urwo ruda uracyazana ibyo kurwana se Karine narize ngo waratuje hano bikwereke se ahubwo ubinyereka se sigaye nzi kuboroka urashaka umva nkubwire rero nimba ukigaro y'amani ubu nagukubita urukweto rero twumvikana gaki nagukubita urukweto nimba rekuzanye urungubita nkohereza ikofi sawa ubu niko tubipime nakujomba tubipime kandi ngayibeshe se noneho nkubita oya nkubita nkubita ibyo kurwana ni ibyinga urumva nge ntago ndi nyirwana tonde gatoya ngaho nkubita oya nkubita nyine nubwo se ngo wise kuboroka
ntabwo uvuze ngo wize kubroka nkubita nyine nkubita cyangwa urebe ko ntakumenya gerayo ngo urahisonoke gutera ubwabana ugira ari kuri ushaka ikura ngufata gaho kunyera ngaho gafata oya ndinde se kukiyaka wowe uragomba kukaruka nambwe ifata shebuja ngikomeze urafata ugasuhuza warangiza ukarekura ayo mugabo unanimaze kabiri umugabo se ni ubwanwa gusa unanimaze kabiri nifite umutekano nago haba oya wirira oya beshafura imanira kosi wanyuze mu buzima bubabaje imanira kosi